Reka rero muri iyi nkuru yacu rwose twihuse cyane tudatinze duterera amaso muri iryo tangazo ubona imbere yawe. Ni itangazo ryaraye risohotse muri iri joro ryakeye, ni itangazo ryashyizwe hanze n'ibiro by'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF. Nk'uko rero bigaragara, nyakubahwa Perezida Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF yirukanye mu ngabo z'u Rwanda RDF Burundu Retired Major General Martin Nzaramba ndetse na Colonel Dr. Etienne Uwimana n'abandi basirikare benshi. Turaza gukomeza kugenda turikomozaho, ni mu buryo buvunaguye inkuru irambuye turaza kuyibagezaho mu kanya gato cyane kari imbere. Dutereye amaso muri iri tangazo ry'igisirikare cy'u Rwanda ntirivuga impamvu aba basirikare bo ku rwego rwo hejuru birukanwe mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda, gusa kandi bagaragaje ko birukanwe hamwe n'abandi barenga 190 n'abasirikare bato nabo birukanwe. Riragira riti RDF iravuga ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame yirukanye mu ngabo z'u Rwanda abandi basirikare bo ku rwego rwa ofisiye bo hejuru bagera kuri 19, ubwo ni nyuma ya bariya babiri twavuze haruguru barimo Major General Martin Nzaramba ndetse na Colonel Dr. Etienne Uwimana. Hanyuma rero Perezida Kagame yanirukanye ndetse anategeka ihagarika rya kontaro ku basirikare 195 bo mu yandi mapeti. Aha rero nkwibutse ko tariki ya 30 Kanama ni ku itariki imwe rwose n'ukwezi kumwe n'umwaka ushize wa 2023, ubwo ni umwaka umwe wuzuye neza ubaza umunsi ku wundi, nibwo izina Major General Martin Nzaramba n'ubundi ryasohotse ku rutonde rw'abajenerali 12 bari basezerewe mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Ni abajenerali icyo gihe bari barimo Generali James Kabarebe, bari barimo Ibingira ndetse n'abandi benshi cyane icyo gihe n'ubundi bari basezerewe mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Ariko ni mu ijambo yagejeje ku baturarwanda icyo gihe, General James Kabarebe yagaragaje ko nubwo bavuye mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda batagiye kure, ahubwo ko n'ubundi igihe icyo ari cyo cyose bakenerwa biteguye kugaruka gutanga umusanzu wabo. Hanyuma rero dusa n'abagana ku musozo, dore ko nta byinshi rwose bigaragara muri iryo tangazo ubonaho imbere yawe. Icyo nakwibutsa ni uko uyu mugabo, turagaruka kuri Major General Martin Nzaramba, yavutse mu mwaka w'1967 mu gace ka Mpingi ni muri Uganda, aho umuryango we wari warahungiye. N'umwe rero mu bagize uruhare mu rugamba rwo kubohora igihugu. Ni nyuma yarwo yagiye ahabwa inshingano zitandukanye zirimo no kuyobora ikigo cy'ishuri cya gisirikare cya Ndasho. Kuri ubu rero yamaze kwirukanwa burundu mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF, nk'uko bigaragara rwose neza muri iryo tangazo rikuri imbere. Reka rero noneho dukomeze tugaruka no ku yandi makuru agaruka cyane ku bitero ndetse n'iterabwoba rya hato na hato ry'igihugu cy'abaturage cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Mu kanya gato cyane kari imbere turaza kugaruka iyi nkuru noneho tuyiva imuzi n'imuzingo. Ariko amasasu yageze ahantu henshi kuko yagendaga nyine nyine yambuka hakurya ahubwira hanjye ingiye kuguha nahari hegereye aho yarari ndetse n'inyuma y'ako kazu k'abasirikare. Okay. Iyo ntoboro uri kureba wayibonye? Ndaje ndebe. Iyo ntoboro ni kwini nime nakoresheje, iyo ntoboro kango yenda na video sinzi kuko yewe nagiye mfata tu video gusa. Okay, ni kanguhe video ira bitibikwere kuko biforome. Yimperete nyima ni kahano. Eko video ngiyo yaje kanguhe nindi. Okay, gihugu ama video gusa yitubona ko biri bisa nkaho ni face to face. Nuvuga ngo kuri iyo video uri burebe nguhaye irimo Rwanda hejuru wowe n'umusirikare wa Kongo hakurya n'abapolisi ntanteri munatuguhaye watubonye? Yanatubonye. Yes, nuko rero ngo byagenze umusirikare yaje rwose afata imbunda ye ubundi ngo ariryamira hasi akurasira amasasu menshi ayerekeza mu Rwanda. Icyaje kubaho nuko abasirikare b'u Rwanda bari bibereye mu burinzi bwabo babugumyemo cyokoza barituriza baraceceka ntibigera bamusubije. Ntago bamusubije. Yego. Rero uwo musirikare nyuma ngo haje kuza abapolisi n'abasirikare kuko hanyuma n'abapolisi urebye n'ahantu hari movement y'abasirikare n'abapolisi no muri izo video urabibonamo. Yego.
n'abaturage kwanza bamuvinga bava muri Kongo urebye n'inzira y'abantu bava muri Kongo binjira mu mupaka wa Petite Barriere nibwo baje kumubuza baramubuza aranga ariko andi makuru nabonye nuko uwo musirikare yaje kubitwa isasu ry'akaguru gusa kubera ko yarari mu rufa ya rw'amasasu ari kurasa amasasu menshi ntabamenye aho ryaturutse abamwe baravuga bati ni gisirikare cyaho cyamurashe abandi bati ni u Rwanda bamurashe mu kuguru so muri rusange situation nuko yagenze urumva namwe makuru umwe nawe ndumva wayamenye nta kindi kintu cyawe u Rwanda ntigeze rusubiza abasirikare rwo bari bahari ku mupaka bari muri utwo tuzu hari n'abandi bari baraho ngo kuburyo ubona ko inzego z'umutekano zo zari zihari ikindi nuko abaturage nyuma yuko bibaye baje ari benshi aho hantu nyine natwe twahageze abaturage bahari hari n'izindi nzego z'umutekano bose bareba ariko ku ruhande rwa Kongo ubona ko ubuzima bwakomeje nta n'ikintu no mu Rwanda ubuzima bwakomeje nta n'ikindi kindi nigeze mbona kidasanzwe isasu ntawe ryafashe isasu ntawe ryafashe sibyo gufata aho nkweretse mu mazu ndabona yatubaguye ibipango by'abaturage no gufata amazu ariko nta muturage rwose ryafashe muri gice gusa abaturage bo bagize ubwoba bamwe babasha barimo kubaka ko hari hantu inzu bakaga aho ngaho iringanire niyo tawa ahisasu ryanyuze rijya ni nyuma y'iyo nzu ahisasu ryaguye ngabafundi bahise bavamo bajya kwihisha ndetse no mwibagiro rya mbuga ngari aho nuko amasasu yahageraga hanyuma n'abari muri Kongo hakurya abaturage bo mu Rwanda bari hakuno babire bagavuze ko nabo ubwabo bayumvisha amasasu bakiruka bakava aho bubakaga bari kubaka ziratawa z'abasirikare bahise bamanuka no bajya kwihisha kuko urumva amasasu yavuze akanya agasa nkaho ari kanini ntabwo ari byanyu kuvanga isasu rimwe riravuze gusa birarekeye we yarashe urufu ya rw'amasasu Mike okay reka tubivane muri kwensikaje y'umusirikare warashe ibingibi babigira kabiri nk'imboni y'umunyamakuru ibingibi bishatse gusobanura iki cyangwa murabibona mute nk'abantu bari kuri tele bibaye bugira kabiri ingabo za Kongo zirasa ku Rwanda ahubwo zinaza mu warucitse Allo muranyumva yaho ndakumvishe Allo yes sir ndakumva mayi yes ya ndakumvishe warucitse cyo tuna n'inkubaje sinzi bacu urimo uranyumva aho ndakumva Allo urimo uranyumva ndimo ndakumva mayi ndakumva yes nuvuga ngo icyo ega ni meki ntabwo ari mike meki so okay ndakoresha ikinyarwanda kayiranga yes uko ikombona cyambere cyo abasirikare ba Kongo bararambiwe Godfather nabandi wenda sinzi wenda hari nabo dushobora kwihurizaho uyu mujyi wa Goma ni umujyi uzuyemo abasirikare benshi bibisirike bitandukanye abandi baradizatinze bajya mu baturage abandi babaye impunzi nk'abaturage basanzwe kubera ko uyu mujyi umaze igihe kigera mu mezi atandatu arenga uri hagati y'imbaraga za M23 ugoswe na M23 so iyo urebye isirikare cyaragerageje baragerageje